dukomeje kunezezwa no kubana namwe mu nzira njyabukire. Turi kurebera hamwe amabanga 21 abakire bigwijeho amamiliyoni y'amadolari bakoresheje bahereye ku busa akabatumbagiza ibicu nk'uko cyanditswe n'umwanditsi w'igihangange Brian Tracy. Turakomeza kubashishikariza kwita ku myitozo umwanditsi atanga igamije gutuma aya masomo ajya mu bikorwa. Niba kandi wumva aya masomo ari ingenzi kuyasangiza abandi byatuma agera kuri benshi, twebwe turi inkorane. Amabanga 21 y'ubutsinzi y'abantu bigwijeho ubukire bubarirwa mu mamiliyoni y'amadolari, uko wagera ku bwigenge mu by'ubutunzi vuba vuba kandi mu buryo bworoshye kurusha uko wigeze ubitekereza ko bishoboka. Hari amabanga 21 y'ubutsinzi y'abahirwe biyubakiye ubutunzi bahereye ku busa. Buri rimwe muri aya mabanga ni ingenzi kandi rirakenewe kugira ngo ugere ku bwigenge mu by'ubukungu. Kunanirwa gushyira mu bikorwa rimwe muri aya mahame bishobora kubangamira cyangwa se gukuraho burundu amahirwe yawe yo kugira ubuzima bwiza, ibyishimo no gutera imbere mu bukungu. Inkuru nziza nuko ushobora kwiga buri rimwe muri aya mahame binyuze mu kwimenyereza no kubisubiramo kenshi kugeza aho biba bisanzwe kuri wowe, nk'uko wize gutwara igare cyangwa imodoka ukabimenya. Ni nako wakiga kandi ukitoza gukoresha amabanga y'abahirwe bigwijeho ibitungo bahereye ku busa nyuma nawe akagukorera. Kandi rero nta mipaka ihari kiretse gusa iyo wishyiriraho cyangwa wakishyiriraho mu bitekerezo byawe. Aya mabanga 21 y'ubutsinzi ni imfunguzo z'iterambere ryagutse mu buzima n'ubutsinzi mu mwuga ari wo wose n'urwego rwo ari rwo rwose rw'ubuzima waba ubarizwamo. Inkuru nziza nuko izi ngingo zifite ububasha buhambaye, bityo ushobora kuzikoresha mu kugera kuri buri kintu cyose ushaka kugeraho by'ukuri. None rero nimutwemerere dutangire. Ibanga ry'ubukire rya 12 riragira riti: menya kandi uhitemo iby'ingenzi kurusha ibindi, hanyuma bari byo werekezaho umuhate wawe wose. Umuntu w'imitima ibiri ni umuntu ujagaraye muri byose. Kora gusa ibiri mu biganza byawe ako kanya. Byavuzwe na Brian Tracy. Nubasha guteza imbere ingeso yo kugena iby'ingenzi kurusha ibindi, akaba ari byo werekezaho umutima wawe wose, uzaba ushobora kugera ku kintu cyose wifuza kugeraho mu buzima bwawe. Ngiki ikintu cyashoboje ibihumbi n'amamiliyoni by'abantu kwigwizaho ubutunzi buhambaye, kurema ubukire no kugira ku bwigenge mu by'amafaranga. Ubushobozi bwawe bwo kugena iby'ingenzi kurusha ibindi no kubasha kubikoraho kugeza birangiye neza nicyo gipimo cya mbere kigaragaza ubushake bwawe, ubushobozi bwawe bwo kwiyobora na kamere y'uri wowe ukuri. Ni ingeso igoye cyane kuyirema no kwiteza imbere, ariko rero niyo y'ingenzi cyane mu nzira njyabukire. Hano hari uburyo bikorwa. Banza ukora urutonde rw'ibyo ugomba gukora mbere y'uko utangira kubikoraho. Genzura umenye iby'ingenzi kurusha ibindi ukoresheje inzira yo kwibaza no gusubiza ibibazo 4 kenshi gashoboka. Ikibazo cya mbere uzajya wibaza ni ikigira kiti: ni ikihe gikorwa gifite agaciro gakomeye kurusha ibindi? Ni ikihe gikorwa gifite agaciro gakomeye kurusha ibindi mu kazi kawe no muri business yawe? Ikibazo cya kabiri kiragira kiti: ubundi ni ukubera iki ngikora umushahara? Ni ikihe kintu mu by'ukuri cyatumye bampa akazi babona ko ari nge wabikora neza? Aho ugomba kwibanda ku musaruro kurusha ibikorwa ubwabyo. Ikibazo cya gatatu rero kiragira kiti: ni ikihe kintu nakora nkagikora kandi nge njyenyine nkaba nsabwa kugikora, hanyuma nagikora neza kigahindura ibintu byose? Uyu ni wa murimo wowe kandi wowe wenyine wakora. Nutawukora ntabwo uzigera ukorwa, ariko rero nukora uzakorwa kandi uzakorwa neza. Kandi nukora neza uzahindura ibintu byinshi muri business yawe no mu buzima bwawe busanzwe. None icyo gikorwa ni ikihe? Ikibazo cya kane rero kiragira kiti: ni ikihe kintu cy'agaciro cyakoreshwa muri uyu mwanya w'agaciro mfite ubu? Buri gihe haba hari igisubizo kimwe kuri iki kibazo. Ubushobozi bwawe bwo kugena icyo kintu cy'agaciro gahambaye wagenera uyu mwanya kandi ugahita utangira kugikoraho ni urufunguzo rw'umusaruro uhambaye n'ubutsinzi mu by'amafaranga. Hanyuma rero iyemeze rwose kujya werekeza umuhate wawe wose ku kintu kimwe mu gihe kimwe,
kandi reka icyo kintu kimwe kijye kiba buri gihe ikintu cy'agaciro kurusha ibindi byose. Urasabwa nanone kujya ugikoraho kandi ukagikoraho kugeza igihe kirangiriye neza neza. Erekeza umuhate wawe wose kuri icyo, wirinda ibishuko n'ibyakurangaza. Rwose ihatire gukomeza gukora umurimo kugeza urangiye. Inkuru nziza ni uko iyo ukomeje kugena ibintu by'agaciro gahambaye nanone kandi ukerekeza umuhate wawe wose kuri ibyo bintu, bidatinze wazisanga warageze ku ngeso y'abakora ibihambaye. Iyi ngeso rero izagenda ikura gahoro gahoro, itangire kukuyobora utabigizemo uruhare, kandi rero niyo izahita izana ubutsinzi bukomeye mu buzima bwawe bwose. Iyi ngeso yonyine yaguhindura umukire wigwije amamiliyoni y'amadolari. Hano hari umwitozo njyabikorwa. Isuzume maze urebe ikintu cy'agaciro gakomeye wakora ubu kikagufasha kugera ku ntego yawe iruta izindi, hanyuma wiyemeze gutangira kugikoraho nonaha. Ugikoreho kugeza kirangiye 100%. Ndakubwiza ukuri ko ubu bushobozi bwe bwo gukora ibi ukabikora kandi ukabikora neza bwahindura burundu ubuzima bwawe bwose. Ibanga rya 13 ry'ubukire riragira riti: ubaka izina ryiza hagamijwe kwihutisha ibikorwa no gufatanya n'abandi. Kora umurimo wawe atari umurimo wawe gusa, ahubwo urenzeho urugero runaka, kubera ko ibyo uzarenzaho nibyo bizashyiraho ikinyuranyo hagati yawe n'abasigaye bose. Byavuzwe na Dean Briggs. Igihe niryo faranga ry'ikinyejana cya 21. Buri wese uyu munsi arakorera ku muvuduko uhambaye. Abakiriya batari bazi ko bakeneye ibicuruzwa byawe, ubu barabona ko bari babikeneye ejo hashize. Ukwihangana kw'abantu kuragenda kugabanuka gahoro gahoro. Abakiriya bakadasohoka barahindagurira bo bagurira buri munsi, igihe cyose babonye uwo bagurira kandi akabaha ibyo bashaka vuba. Wowe rero akazi kawe ka mbere ni ukubaka izina mu gukora ibyo ukora vuba, bimeze nko guhora ukora ibyihuta kandi byihutirwa. Aha bizagusaba gusa n'umuntu ubogama, ukabogamira ku byihutirwa. Nyaruka mu gihe ucirye amahirwe y'umurimo n'ubukire. Korana umurava igihe abantu bakweretse ko hari icyo bagukeneyeho. Nyaruka igihe cyose ubonye ko hari igikeneye gukorwa. Mu gihe boss wawe cyangwa se umukiriya yagusabye ikintu runaka, rambika hasi ibyo wari urimo byose, wihutire kubaha icyo bagusabye vuba na bwangu ku buryo batangara. Ahari waba warumvise yamvuga igira iti: niba ushaka ko ikintu gikorwa vuba, giha umuntu uhuze cyane akigukorere. Ba bantu bose bazwiho gukorana umurava babona amahirwe menshi atabonwa na bose, bakomeza kwikururiraho amahirwe menshi yo gukora byinshi vuba vuba kurusha y'abandi bakora gahoro gahoro babona. Niba ubasha guhuza ubushobozi bwawe bwo guhitamo icy'ingenzi kurusha ibindi n'ubushobozi bwawe bwo kwerekeza umuhate wawe wose kuri icyo kugeza kirangiye, uzisanga imbere y'abasigaye bose. Imiryango myinshi izagufungurirwa kandi amahirwe menshi azaba ku ruhande rwawe kurusha uko wigeze ubitekereza. Kora uyu mwitozo njyabikorwa nonaha. Hitamo cya gikorwa wakomeje kuranzika no kwirengagiza, mbese wakiburiye umwanya ukaba warananiwe kugitangira cyangwa se kukirangiza, maze wiyemeze kugikoraho ako kanya. Mu gihe ukora ibyo, komeza kwibwira no gusubiramo aya magambo: gikore nona, gikore nona, gikore nonaha. Jya ukora kuri uyu mushinga wawe nk'aho ubuzima bwawe bwubakiye kuri wo, kubera ko n'ubundi bwubakiye kuri wo.